twongeye kubasuhuza abakunzi b'agasusuruko TV. Turabasuhujeho muri mu bice bitandukanye, yaba mu gihugu cyangwa hanze y'igihugu, ku migabane itandukanye turabasuhuje. Tukaba uyu munsi twabateguriye video ngufi y'uburyo ki ushobora gutekamo umureti, ariko uwo mureti urimo amagi, urimo ibirayi. Ibirayi ariko ntabwo turi buze kubiteka ngo tubanze duteke ifiriti cyangwa tubicishe mu mavuta ya, turabiteka tubitogose nyuma tuze gushyiraho amagi. Rero muze gukurikirana iki kiganiro, ni cyiza cyane, ni indyo yuzuye yujuje intungamubiri zose kandi yoroshye kuba wayiteka. Niba ufite abana byabafasha cyane. Reka tukubereke uburyo ki ushobora kubitegura. Njye ugiye kukugezaho iki kiganiro nitwa Josiane Iradukunda. Mudukurikirane kandi nawe utarakanda subscribe wibuke kuyikanda, mukomeze mudukurikirane. Turabakunda cyane, reka dutangire twe gutinda. Ibirayi tugiye kubanza tubikate. Turongera dufate igipande kimwe cya kabiri nacyo tukigabemo ibindi bipande bibiri. Tugiye gushyiramo amazi yo kugira ngo dutogose bya birayi byacu. Shyiramo akunyu gakeya, kimwe cya kabiri cy'akayiko gatoya k'isukari. Tugeza dushyiramo bya birayi byacu. Tugiye gupfundikira birabira, ntabwo turategereza ko bishya cyane. Birabira nitubona bimaze gusa nk'ibishya biburaho gatoya tubiterureho. Murakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro cy'uburyo ushobora guteka ibirayi bitogosheje ukabitekana n'amagi. Murabona ko uyu mureti wacu umeze neza, kandi noneho n'ibirayi biracyafite umwimerere wabyo. Reka dukateho murebe uko byabaye bimezemo imbere. Murabona ko ikirayi kiragaragara bimeze neza, nta kibazo na kimwe bifite. Ntabwo bimeze nk'ifiriti, kuko iyo umaze guteka ifiriti hari intungamubiri zimwe na zimwe ziba zamaze kuva mu kirayi ukakirya gutyo. Gusa nayo ni nziza, ariko si byiza cyane nk'ibi ngibi. Uba ufite uburyo wakoresha ibi ngibi. Rero mwakoze kubana natwe. Njye na Josiane Iradukunda, mukomeze mudukurikirane, mukande subscribe, umusharinge video zacu, muduhe ibitekerezo byanyu. Ni nyamirwa rwose kuduha igitekerezo cyawe, tukungurana ibitekerezo, mukatubwira twabonaga byagenda gutya cyangwa se mwategura iki n'iki. Turahari ku bwanyu. Imana rero ikomeze ibarinde, mukomeze mukurikirane n'ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Tugiye kujya tubagezaho byinshi bitari n'ibyo guteka, byinshi cyane byo kungurana ubwenge. Imana rero ikomeze ibarinde. Bye bye.